Mercy upon us. Hano bari gucuruza. Hesha ko murimo gutinda sha? Dore nguyu, muze murwane, urarwana uramujyana. Nashyizeho 50,000 sha, mubanguke. Mutangiye kujya inyuma, muhagarare hano imbere. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Mama amaze iminsi yarapfuye, hashize iminsi 5. Ariko Mana, hano nabuze n'uduceri tw'10, kanicare hano ndabe ko hari umuntu wampa n'igiceri cy'ijana. God have mercy upon us. Mazuta yarayatwaye. Iyihe mikino si uri kuvuga? Hariya hirya bari kurwanira umukobwa, ngo umuntu uramutsinda aramujyana rwose, ni ukuri kw'Imana, tujyayo se? Sha, nubwo bantwariye amafaranga, tugende, ntabwo ndi bubureyo umuntu ndi buze gusabiriza. Ngaho tugende se. Tugende mwana. Murihesha ko murimo gutinda sha? Dore nguyu, muze murwane, urarwana uramujyana. Nashyizeho 50,000 sha, mubanguke. Mutangiye kujya inyuma, muhagarare hano imbere. Muje mu marushanwa se? Munsi y'umukobwa urabona wamutsindira? Ntamutsindira. Urabona wamutsindira Ntabwo sha? akagabo kashobora njyewe. Nashyizeho 50,000, niko gahunda imeze. Mwabyumvishe? Ehe. Ni 50,000. Urakubita undi akahita abijyanana n'uyu mukobwa. Ahubwo turatangira ryari? Aka kanya. Ubusaba ni abagabo wazanye ni imbwa gusa. Reba wagira ngo burya amashashi, reba noneho aka ngaka, ubu se ubu mwana we. Ubwo se uri kubona ari abagore? Niba atari abagabo ni abagore. Sha, urareba ibituza byanjye, ako kagabo ndagakubita ubu twibushunga genda kare. Wese watsindirana ako, banza ureba, reba ubu tuzi uri kuvuga, uzi ko nanjye nagushyiramo inshyi. Waba ubonye? Rebe, reba ye. Waba ubonye? Ahiresha ko batarabakubita. Ngari murwane turebe, murwane turebe. Ni mudusifurira sha turebe uyu mukobwa, ndamutsindira, ndareba ari na mwiza. Utsindira nde se? Wowe watsindira? Tsindira wewe. Cyakora uri ikintu mbona watsindira ibiryo nabyo, sinzi ukuntu byaba byagenze. Ibiryo ngani mbakunda utangiye kunseka, wowe ndagutsindira. Wa muganisha, nubwo ndimo kukurenganya, hari aba ntabwo ari abagabo, hari n'abagore. Umva mukobwa we, nubwo mugana nagumye no kukurenganya, ahari bano ntabwo ari abagabo. Muve mu magambo shaho, tubishyire ibintu mu bikorwa. Twagiye. Jya Nze kureba kura. imbwa n'umugabo. Kambashifurira umukino, ngani mutangire. Oya, ntabwo ari kurwana, ntabwo ari uku, ni imigeri n'ingoma. Twagiye, mukomeze. Ibyo nshaka. Ntabwo nababwiye gufungana gushaka mukubitana ingumi n'imigeri. Ntabwo bupfa, ntabwo bupfa, ntabwo bupfa. Byaba ibyo bintu byo twavuga. Mbese ubundi ko muri kurwana nk'abagore, nababwiye ko murakubitana za gatepura n'ingumi Nk'iyibwa ubundi ubundi utekereza iyo ukubitwa n'ingegera nk'iriya, ubundi nta n'ikibazo ufite wagegeraho. Uwatsindwa, uwatsindwa ntabwo ari nguriya. Uwo ntabwo yatsinzwe, uwo se yatsindwa. Umenye umukobwa uri bumutsindire sha. Reka tube dutegereje, hagiye kuza mu kanya, haraza n'abandi benshi cyane, abantu benshi. Izi mwana, reba nk'iriya iragiye. God have mercy on us. Hano hari urwagwa yewe ni Abonye n'umukobwa w'akazi hano. Ubungereza. Nyine navugaga uno mukobwa w'ikizungu. Hariho n'ibyo 40, 50, 50. Garukaga mubona ko inyuma kamaje kurwana, uwo barwanaga kamutsinda. Ubu ni ukuvuga ngo Karamwishe. ni ukurwana n'uyu muhungu. Wamukubita akazitwara umukobwa n'50,000. Ni ibyo ngibyo. N'uyu nguyu. Uyu nguyu winjiye muto. Akandi agakubita ni nko Karamufashe ibwite. Umva, ikindi batakubwiye. Kurwana gufatana nk'abagore ntabiriho. Ni ingumi yo kuroshana nawe. Umva nkubwire wowe Koresha imbaraga zawe zose ubundi ukubite umuntu. Umva nkubwire, ingumi nini gufatana bimwe by'abagore ntabiriho. Mu bikibuga sha, mu bikibuga, mu bikibuga. Kanye nkubita umuntu nge. Have mercy upon us. Ubu umukobwa simutsindiye. Uramutsindiye. Bravo, ukoze neza sha. Rero none aha ngaha turimo kuvugana aha ngaha, ubu ngubu ngiye nawe amafaranga, nta mafaranga nguha cyo kwa ndaguha umukobwa. Akoreshwa kubera iki? Umva, ahubwo agira nguhe na voka, agira nguhe na voka. Akaraka nta voka cyane. Ayo date we. Niba ujya nabi kandi byose urabikora. Uzamujyana. Nagutsindiye. Unjyana he, unjyana? Sinagutsindiye. God have mercy upon us. Njye navana nawe, reba ukuntu umeze ibyo byose. Reba, ndebe, reba, reba none. Fata inzira utahe, uwagushyiraho amafaranga ugeze mu nawe. Ibyo wigira byose ndakujyana. Tujye mu mbaraga se nanjye tuzijyemo. Simbana nawe rero, uranjyana ku mbunda. Kujyana. Nawe. Kanigendere wese ubwo. Nose kuki? Umunsi zose nyirabwo. Mbega ukuntu arwaniraga indyo nziza we, tuzahura mufate ku ngufu.